Ubona neza neza urebye, aha ni ku muhanda, aha ruguru ni ku muhanda, amashanyarazi nayo ari hejuru, ariko kandi n'amazi anyuramo. Aho ubona, dore guhereye aha umugabo yateye, iki ni ikibanza, ni ikibanza cyuzuye kimeze neza. Ku muhanda ruguru nahakweretse, no hepfo turi gutera intambwe. Ahangaha umanutse ni intambwe 25, ubwo ni metero 25. Hirya hari metero 18. Abize imibare mufate 18 mukube 25, ubwo ni ubuso. Iyi mari mbaza ngo bite bite byayo? Aho ubona umugabo ari gutera rwose hose ni ukuhangana. Uko ubona turi kuhazamuka gutya, harimo insina n'ibitoki. Ushaka kuhubaka wahubaka, ushaka urutoki rwiza narwo dore rurahari rwose. Umuhanda uri hano imbere, hano ubona dore hari n'ipoto y'amashanyarazi, ndakeka ko uri kuyabona. Ni hehe rero? Ni mu karere ka Bugesera, umurenge wa Juru, akagari ka Rwinume, umudugudu wa Kabeza, neza neza hafi y'ikigo cy'indege gishya cya Kigali. Nyandikira mbaza ngo nangahe? Ese by'iyi boro yo bite by'iyi boro imeze gutya? Mugire amahoro kandi mugire akazi keza.